ituro bisizingo abantu bose baza bakora imirimo kugira ngo bereke abantu tangororano zihati uzi ukora imana uyikorere wihishe uri wenyiniriye haleluya amen hari abantu bari mukuja mu bucuruzi bagera za Mombasa akamagira ngo ngo yagiye kure naye aho Amen. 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 Aba Kristo benshi bafite ubukristo bwo kumasika abantu hano hanze no kwiyorobeka ariko mu mitima buzuye amagufwa yabapfuye iriya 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 bazabiriranwa na satani bakarana nayo haba niyinga bakipodo wabakicara bakaciceka imana izi izi dutata ikamenya uko tumeze muri karti kuwa mbere kuwa kabi uyu munsi nukuramye imana no kuyihimbaza nta muntu woza n'ubukristo hano imana izimanye ubukristo iriya kuwa mbere no kuwa kabi twagiye mutuziriya turi twenyine unuri manganya imana kira kubona ico gihe abantu benshi baza batsinga igitego kabinjirana batabizi aho duheze imana icubahiro haleluya haleluya maze imana iyo dukora umurimo wayo neza aho iyo habaye igikorwa cyo gutanga amakaro tugatanga haba igihe cyo gutanga icya cumi tugatanga haba igihe cyo kurara mu masengesho gukora umurimo w'imana neza kuko bikwiriye hari abantu bari mu gukorera imana ariko ntibakore nkuko bikwiriye tunezeza imana iyo dukora kuko imana ishaka tugakora nkuko bikwiriye butanezeza imana ni ukuba kure y'uwo witwa we woba mwitorero utanezeza imana imana ntikubone woba mwitorero ukazutonda buri munsi ugahabwa n'inshingano mwitorero ariko mu buzima bwawe utanezeza imana imana ntikumenye ariko kuba mu buzima bunezeza imana nubwo wowe uri mu cariri ya kure imana izi kubona kukurutisha benshi cyo kugenda ukushaka ikisigi cyo kuyoborwa n'ibitekerezo bipfuye ikindi gihe cy'ubuzima bwa buri muntu wese ukazuzuka mu gitondo ukipima kamenya nimba uhagenda uko Imana ishaka ubuzima bwawe ni wowe wenyine uri kuri vora y'ubuzima bwawe ni wowe wenyine muzamu w'umutima wawe abanyamafaranga n'abakomeye mu butegetsi bagira ama escort ariko Imana yadufashe twebwe itugira vora y'imitima yacu umutima wawe n'ubuzima bwawe wowe ubushira mu kaga ubuzima bwawe wowe bukura mu kaga wowe wenyine ni wowe uri kuri vora kugenda kuko Imana ishaka muri ubu gihe haleluya amen ugenda nkuko Imana ishaka pano kushaka wewe uko Imana ishaka haleluya amen abakristo batazi gusenga bazababwira Imana ngo ndashaka mana ngo dosiye yanje yarazingamye batarabanza ngo bayishekerere muzamubanza muyishekerere muyibwire ngo wadukuye muri byura turakubona inka zaciye mu mabato turakubona wadukuye mu minembwe amasasu yasaze turakubona twavuye ku ndondo tumanuka gafinda bahe baturasa mayizatombotse twarakubonye mana Esteri tiyabwiye umwami ngo dore ikibazo n'uyu mugabo igisonga cyawe Hamani yaramubwiye ngo ndakurara sejo tuzosangire niko abakristo bakuze bazabaje imbere y'Imana bakayibwira neza umukristo uhagaze neza mu muhamagaro ntaza ahubuka taza yayuka azavuga ikintu kiri ku mwanya wacu amen abakristo benshi satani yabakubise ibitego mu miryango yawe curanga Oh,
Zangola. Tabuneo. Ariko uyu mwaka ni mwiza yemwe. Kweli. Umuntu arasabye uyu mwaka. Uyu mwaka ntukagucike udafashe uzaho. Uyu mwaka uteye ubwoba ku bantu bafite ari maso. Nezo. Eliya. Ngo batangira kuzunguza umutima. Ibihe by'Imana tibizokuza. Utarumva toba yo mu mutima yo kwihana. Kwihana toba yo kwihana. Tukazusenga utabwiye Imana ngo mbabarira Imana. Bizonyiriwemo. Akajagari kibitekerezo. Akajagari kamagambo. Abantu bafite akajagari mu kanwa. Aho. Kamagambo. Aho. Neso. Abantu bari mukumera nk'abarwaye mu kanwa. Bibiri izivuga ngo amagambo yanyu azaba make. Ngo kubera ko amagambo yose tuvuga imbere y'Imana tuzayabazwa. Maso. Tira!
tamulene turarangije ugira ibyishimo mama wavuga ngo imana zikunezere gutazowishima abantu barakanyaraje mu maso abantu bakanywa meza bakabura ibyishimo aho pasa kana pentecost barahabuye aba pasteri bakabura busa gufana kuzuka bakaza na meza aho bagashiramo disikete aho bi korasa baririmbye imana yaduhagurukije abaririmbye mu bihe kibi bazi kuririmba neza no kurama bakaramye zitoze bakame bahunyiza morale yarashe abasirikare abasirikare aho morale yonyine baza bavuga ngo niyo umuntu yafuye kubera morale ya gisirikare baza basima itumbi bakadivasinga imbere ariko iyo bakatizishima uzamuhura n'ikirimi ngo ukinyegere kirafungwa hagarara ngo sho bundi baramvuze ngo akaze amenshira mekanisa ngo bari mukumvuga aho none ngo jewe sinze mukumva amerewe neza ngo ndasirikane sandari hararutse ngo ngiye kuja muri inde aho ufite ingorane cyane naryo bazokuvuga silo rato mushimi misiyose munezerego imana kawunga yashize umuceri washize amendere fare yabuze ibintu akavuye kaba tuzatwishimi imana ikaturemera amashimo ibyishimo niza bintu biza bireme ibintu bikatwimura bikadukura mu bucakara bw'abaturage bikatwegereza imana ntiwakumva imana utaza wishimi wararwaye habe n'izi za pressure zabaye nyinshi zatangire mu kutagira ibyishimo woreka kurwara pressure gute uzurara usiniriye imvura yaguga sinira izuba ryavuga sinira ngo jewe ngo twarahunze ni wowe mfuzi wenyine Daniel na Meshake na Sadrak bishimiye na mufitandura ry'umuriro ngo baratarama baragasima Moloke Israheli habwe icubahiro. Sode. Kwishimiye kuba hano muri gospel muri ritorere paruwase nziza yubatswe. Baratugize iminsi tutaza. Kuba mwaraje Imana yarabashize hagusa Imana ihabwe icubahiro. Amen. Imana kubashisha impunzi zikubaka iparuwase imeze gutya n'ibitangaza by'Imana. Yonyine amaboko yayo n'umugambi wayo. Hallelujah. Kwageza tubyigana icyuya kikaba ariko ubunyine ndabona bimeze neza Imana ihabwe icubahiro Amen dushimiye ikaze yanyu abashumba duciye bugufi ku bwanyu ndetse n'abayumbe n'abakristo muri rusange dutekereza mukadutumira n'iki tugikomeye cyane turabashimiye kandi ikaze yanyu Imana ibahere umugisha Amen shimiye bene data twagendanye dusengana mu itorero rya Kavari bose abakuru n'abato Imana yaboneye umwanya atanze umwanya wanyu kugira ngo tubane mu gitaramo Imana ihabwe icubahiro Amen ndashimira na pasteri twagendanye kuva muri ririze pasteri Simioni ndaza kumusigira iminota nka 15 iminota yanje bampaye ndamusigira iminota 15 kugira ngo agire icyo avuga n'umuntu w'Imana n'umukozi w'Imana Imana yo mu ijuru iguhe umugisha ku mwanya wawe watanze reka dufatanye tunezerewe Imana dusome ijambo ry'Imana nitumara turavuga amagambo makeye uyu mwaka nta bintu byo kurondogora uyu mwaka ni ugukubitaho tukicara
umuntu uzonanirwa ni ku giti cye ubutumwa bugeze kure bakecu uyu mwaka nta bintu byo gusubiramwo iminota 50 ngo isaha zibiri ubu ni tiktak utumva ni akazi kiwe uyu mwaka ni uw'amasezerano ku bakristo haleluya haleluya uyu mwaka ni uwo gukura kwa bakristo kugira ngo dusingire icyo kristo yadufashe ili tuifikie kiyama ya waliokufa malunga nganda haleluya haleluya nta bantu babazayifu muri uyu mwaka nta bantu bikurura cyangwa barondogora uyu ni umwaka mwiza upashije uregeye muzamwumva vuba apana kumva ngo kubera ko muzatinze mwumve vuba uyu mwaka ni umwaka wo gufata ibintu dushimiye kubana n'abantu bavuye muri amerika bagera hamwe na mwene data imana ibaheze umugisha australia papa imana ibaheze umugisha bagera yatuguriye intebe ugaheruka hano mu rusengero imana iguha umugisha yatugiriye neza cyane turasoma ijambo ry'imana ndavuga amagambo atanu nimara ndangize ese ni ngombwa ngo isaha ishire ubutumwa bugeze kure utarumvishije yaracereshwe aho rwandiko rw'abakorosayo igice cya mbere umurongo wa cumi umuntu ufite bibiliya ijambo ry'imana asome bibiliya yera njyewe mfite bibiliya ijambo ry'imana abakorosayo igice cya mbere umurongo wa cumi biravuze ngo mugende nk'uko bikwiriye ab'umwami wacu umunezeze muri byose mwere imbuto z'imirimo myiza yose kandi mwunguke kumenya imana amen bibiliya ijambo ry'imana ryavuze ngo bityo muzashobore kuza mugenzi uko nyagasani ashaka kugira ngo mumushimishe iteka mwere imbuto z'imirimo myiza z'uburyo bwose kandi mukure mukumenya imana haleluya amen reka dusubiremo bityo muzashobora kuja mugenza uko nyagasani ashaka kugira ngo mumushimishe iteka mwere imbuto z'imigirire myiza z'uburyo bwose kandi mukure mukumenya imana mukure mukumenya imana bibiliya yera yavuze ngo mwunguke kumenya imana duheze imana icyubahiro haleluya bwana asifiwe iri jambo ryaje uyu munsi nyari yateguye kuvuga impamvu zirindwi zigomba gutuma dukunda itorero impamvu zirindwi zigomba gutuma dukunda ikanisa tukaza turizamo mu gitondo tukarizamo nimugoroba tukarizamo mu rukerera tugakunda ikanisa kuruta gukunda amazu yacu turavuga amagambo agera kuri atanu agaragaza abakristo banezeza imana bagenda nk'uko imana ishaka haleluya amen hari abakristo bahagurutse no kugira ngo banezeze abantu ugakoresha imbaraga ugakoresha ubwenge ugakoresha n'ubutunzi kugira ngo unezeze abantu satani hari ibyo abakozi bayo bayikorera kugira ngo bayinezeze abantu hari uko bakorera inshuti zabo n'abo bakundana n'abo bavukana kugira ngo babanezeze ariko tugiye kuganira ibintu bitanu bigaragaza ibintu bitanu umuntu yokora kugira ngo anezeze imana kuba mu buzima butanezeza imana ni ukuba kure y'uwo witwa we woba mu itorero utanezeza imana imana ntikubone woba mu itorero ukaza utonda buri munsi ugahabwa n'inshingano mu itorero ariko mu buzima bwawe utanezeza imana imana ntikumenye ariko kuba mu buzima bunezeza imana nubwo waba uri mu cyaro iriya kure imana izi kubona kukurutisha benshi dukubitira ijambo ry'imana ijambo rya mbere rituma tunezeza imana ni uguhagarara mu muhamagaro neza umuhamagaro mu muryango imiryango yacu tuvukamo
ukanezeza imana mu bahinda ukanezeza imana mu banyabyinshi n'abahiga abitira aho naba nabasita kunezeza imana mu buzima bwa buri munsi kubera impamvu haleluya haleluya imana yaremye adamu kumuryango ngo imana iwureme ifite intego imwe ikomeye ngo yari ifite intego yo kugira imiryango yacu gwibe eden ibiye imiryango yo kuramya imana no kuyihimbaza mu rukerera nijoro kumanywa bibirize bivuga ngo kubera iyo mpamvu ngo imana byagaza bitumiza gusura adamu ikamuramutsa ngo ikamubaza uko yiriwe imana yaremye umwana w'umuntu nyuma imurutisha ibintu byose yaremye ngo ariko intego yabyo ngo yagiraga ngo umuryango wo muri eden wa eva na adamu ngo uzabe umuryango wo kuramya imana no kuyihimbaza imana ikeneye ko tugarura kuramya imana no guhimbaza mu ngo zacu amen Hallelujah. Hallelujah. Kunezeza imana mu muhamagaro uburyo duhagarara mu miryango yacu. Hari abantu benshi mu miryango yabo yabaye isibaniro, yabaye nk'amabara, yabaye ibyicaro by'abadayimoni na satani. Nta byishimo bibamwo, nta mahoro abamwo, nubwo bogira ifaranga nta mahoro abamwo, nubwo bogira abana benshi nta mahoro abamwo. Amahoro ya Kristo aba mu miryango y'abantu banezeza imana. Kweli. Hallelujah. Hallelujah. Yesu asezera abigishwa be ngo ba Petero bari bazi ko azobasigira igishoro gikomeye ngo kubera ko yari yarabakuye ku nyanja baroba n'abandi bakura mu maofisi yabo bakora abandi ngo basoraga imisoro ku maduane ngo bitegura ko Yesu nabasezera kuko yari afite ubwo bushobozi ngo bashakira amafaranga menshi y'umutahe kugira ngo bakomeze ubuzima kuko bari barataye ingo zisa nkaho batakizitayeho ariko Yesu ngo aje kugenda arababwira ngo mbasigiye amahoro abantu banezeza imana nabaharanira gushakisha amahoro mu miryango yabo yego duheze imana icyo amen haleluya haleluya umuryango wawe ubamwe amahoro cyakabiri nabagira amahoro mu matorero umuntu akaba mu itorero atagira umuryango agira amahoro bibiliya ivuga ngo bwana sifiwe haleluya ngo mubane n'abantu bose amahoro yego mubane n'abakristo bose amahoro abakristo benshi babuze amahoro bayabuzana abandi tugomba kugira ngo tunezeze imana tukagira amahoro no mu miryango yacu cya gatatu tugomba kugira imiryango mu muryango mugari imiryango yacu tugira imiryango mito yo mu mazu tukagira n'imiryango migari icya kane ngo nuguhagarara neza mu muhamagaro wawe ku rwego rw'igihugu urwego rw'igihugu haleluya amen urwego rw'igihugu bibiliya ivuga ngo esteri ngo hagarara mu muhamagaro wo mu rwego rw'igihugu ngo igihe Hamani yagambaniye ubwoko ko bushira ariko ngo arahagarara mu gihe cye bwana sifiwe haleluya ngo atuma kuri Moridekayi wari umuzamu aramubwira ngo ugende ubwire abantu bari Shushani ngo biyirize ubusimizi itatu ngo naje zoshe ibwami ngo nyirengagije itegeko ry'ibwami guhagarara neza mu muhamagaro ku rwego rw'igihugu pana muri karitsiye pana umwoja ku rwego rw'igihugu esiteri guhagarara ku rwego rw'igihugu ngo biyirize ubusimizi itatu ngo agende yirengagije itegeko ry'ibwami bibiliya ivuga ngo umwami akimubona kubera imbaraga z'amasengesho ngo amutunge itoka ibisobanuro ngo baho kubera imbaraga z'amasengesho aramubwira ngo nimba ari n'umugica cy'igihugu ngo ndakiguha ariko mbwira ikibazo ufite itegeko yirengagije esiteri ntiyari agomba kubonana n'umwami k'umwamikazi ngo iminsi 30 itaragere ariko ngo kubera ubutwari bwo guhagarara mu muhamagaro we ngo basenge iminsi 3 ngo atumbire umwami ngo arakataza ikambere arakomanga umwami ngo akimubona amutunga itoki ngo bisobanura ngo baho aramubwira ngo nikihe kibazo ufite tiyamubwira ikibazo afite aramubwira ngo ndakurarise wewe n'igisonga cyawe hama abakristo batazi gusenga bazababwira imana ngo ndashaka mana ngo dosiye yanjye yarazingamye batarabanza ngo bayishekerere muzamubanza muyishekerere muyibwire ngo wadukuye muri byura turakubona inka zaciye mu mabato turakubona wadukuye mu minembwe amasasu yasaze turakubona twavuye ku ndondo tumanuka gafinda abahe baturasa nayizatombotse twarakubonye mana esteri
yabwiye umwami ngo dore ikibazo n'uyu mugabo igisonga cyawe Haman yaramubwiye ngo ndakurarisejo tuzosangire niko abakristo bakuze bazabaje imbere y'Imana bakayibwira neza umukristo uhagaze neza mu muhamagaro taza hubuka taza yayuka azavuga ikintu kiri ku mwanya wacu Amen. Undi yatinye umwami yahabu aramubwira ngo umwami ngo kubera ibigirwa mana byawe n'umugore wawe mwasanye tamburi zogwa kugese igihe nshewe umugaragu w'Imana nzabishakira kubera ubunebwe bwa ahabu umwami ngo ntiyamenye icyo Eliya amubwiye haba iki imyaka itatu n'amezi atandatu bibiri zivuga ngo Imana izayumva amasengesho y'abagaragu b'Imana Imana ngo igakubita ikashe ngo haba iki imyaka itatu n'amezi atandatu Eliya ngo arongera arababwira ngo nimuze tuje ku musozi Karumeli tuje gusenga Imana haleluya ngo bahera mu gitondo ngo bazabara ziri kukubura ziri kukubura bari atanayumva bari atanayumva ngo atangira kubashinyagurira kubera ko abakristo turwana tuzatwishimira insinzi tukayishimira tukiri mu rugamba kubera ko twizeye ko Kristo yatsinze atazotsindwa arababwira ngo nimwongere volume abahanuzi 850 nzanezezwa ko nta mugore wari urimo abagore bazaba bashiraho ibintu byinshi nta mugore wari urimo hari abagabo 850 eri umugabo umwe yama bahenda ngo nimusamure volume ngo bari we volume we bari atanayufwe Hallelujah! Imana zigiramo abakozi tazazikora zigira amatwi ntizazumba zigira akanwa ntizivuga zigira amaguru ntizigenda uheze Imana icyo Hallelujah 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 yari umugaragu w'Imana hagara mu muhamagara ku rwego rw'igihugu wewe mu rugo byarakunaniye umuhana byarakunaniye abandi Imana zitwishimira ngo iyo duhagaze neza mu muhamagaro wacu ugacungana n'izamu yawe abakristo benshi satani yabakubise ibitego ariko uri tayari pani bagukubitira amashi cyane abakristo benshi satani yabakubise ibitego mu miryango yawe curanga Zangola Tabuneo ariko uyu mwaka ni mwiza ye kweli umuntu utarasenye uyu mwaka ntukagucike utafashe ibyaha uyu mwaka uteye ubwoba ku bantu bafite ari maso nezo Eliya wari buhagaze neza mu muhamagaro w'Imana ku rwego rw'igihugu ngo baritebagura bari bahindura inyama ngo bamare aho barananirwa Eliya umugaragu w'Imana wari uhagaze neza arababwira ngo nimwigireyo hari ibintu bibiri bikomeye icyambere ngo yari ko abashukashuka ngo babanze bavunagurike bahonde
wakugira ngo ariande amasaha y'abatambyi bahoraga batamba tibageze batamba mu gitondo bahagaze batamba igihe cy'icamunsi igihe cy'umugoroba aho so there hallelujah amen hallelujah amen bose bigirayo ngo azana amabuye 12 ngo arayatondekanye watangira kwihana inzira ibunzu inzi miryango 12 y'Abisiraheli inzu ya Rehoboam akavuga ngo manu bababari inzu ya Rahabu bababarire inzu ya Benyamini bababarire ngo batambyi bari barabonye igihe cyake ngo batangira kuzunguza umutwe ibihe by'Imana tibizokuza utarumva toba yo mu mutima yo kwihana kwihana toba yo kwihana tukazusenga utabwiye Imana ngo mbabarira Imana bizonyiriwemo akajagari kibitekerezo akajagari kamagambo abantu bafite akajagari mu kanwa aho kamagambo aho neso abantu bari mukumera nk'abarwaye mu kanwa bibiri zivuga ngo amagambo yanyu azaba make ngo kubera ko amagambo yose tuvuga imbere y'Imana tuzayabazwa asobanura imiryango y'Abisiraheli ngo batemagurireho inyama bazana n'uko bamenaho amazi ngunguru z'amazi aho kugira ngo bataje kuvuga ngo wenda harakabiriti yari yazanye cyangwa kaburike kagaturikiramo yamabwira ngo mumene mu amazi bibanze birobe biraraba ngo bimare kuroba bibiri zivuga ngo asenga isengesho rigufi aravuga ngo mana ya Isaka na Yakobo mana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo yasenze isengesho risa n'irya Yesu yasenze i Betaniya wari yarayazu uyu mwana wa yayi abaza yifu bose b'abayuda ngo bamavuga ngo ntiyari yacikanye Yesu ngo arinda iminsi ne arabura iminsi ngo hagerare babwira ngo nimukureho igitara ngo arababwira asenga isengesho rigufi hari umwanditsi w'umukomantere yaravuze ngo iyo Yesu aja kudasibura ngo avuge izina rya Lazaro wari warayifuye ngo bafuye bose i Betaniya baba barazukiye uwo munsi rimwe akaba agiye gutura ubumuzi uko igihe cyawo kitaragera yamavuga ngo haleluya haleluya Yesu ngo yari kobereka imbaraga hejuru y'urupfu Yesu afite imbaraga ku bibazo ufite ari hejuru y'ibikomeye y'ibikomeye cyane haleluya amen eri yango arahagarara ngo agisengesha umuriro ngo mana kuva mu ijuru utwika inkwi utwika amazi bibiliya igiswari zivuga ngo kalamba uramba amazi uramba umuriro amaka amabuye uramba inyama uraramba Pawundi muri urarya uratwika amabuye uko uyu umuriro ko umusozi Karumeli wa Eliya umugabo wari uhagaze neza mu gihe cye ku rwego rw'igihugu ku rwego rw'igihugu hari abagabo bo mu makaritsiye akaba n'abandi bo mu mazu yabo hakaba n'abagabo b'abagabo baza bitanga kubera ikibazo cy'abantu Eliya yahagaze mu gihe cyo wenyine Imana itazikora muri majorite Imana ya Eliya ngo kwikorasi bamanuka baririmba ngo Imana ya Eliya umusozi Karumeli Imana ya Eliya uhera uwo munsi abantu bose bari barayose bahindukirira Imana iki ni igihe cyo kuvugira Imana ukera imbuto z'Imana kugeza igihe abantu bose muri karitsiye bahindukirira Imana kubera imbaraga z'Imana ziri muri haleluya amen cyakabiri tugomba kunezeza ngo tunezeze Imana mu gihe tugenda nk'uko bikwiriye mugende nk'uko bikwiriye mu mwami mu munezeze muri byose ngo mweri imbuto z'imirimo myiza hariho imbuto z'imirimo mibi ziri mu Bagalatiya 5:19 n'imbuto 14 zazera abanebwe bavuye ku Mana batagisenga batagikunda meza batagiterana kenshi imbuto 14 z'abanebwe aho abanebwe bibiliya yavuze ngo tugende kuko unabantu ngo baza bagenda kuko Imana ishaka Imana yakureba Imana ntizikoresha nkabera nk'izi
imana izikoresha kamera y'ijuru kandi kamera y'ijuru tizibona hano abantu babona izibona mu mutima ibitekerezo izikoresha ijambo ryayo ngo zitandukanya amagufwa n'umusokoro ijambo ry'imana niyo kamera izigerageza abantu bakamenya uko basa no kubangana kugira ngo unezeze imana ni ukukora iby'imana ishaka kugenda nkuko imana ishaka Pahoro yaranditse aravuga ngo hariho nubu ngo aravuga babaye ngo afite agahinda ngo kuko hariho abantu bagenda ukundi abo bantu ngo bazabirata nibite isoni ngo imana yabo ninda aho ikisigi cyo kugenda kushaka ikisigi cyo kuyoborwa nibitekerezo bipfuye ikindi giye cy'ubuzima bwa buri muntu wese ukazuzuka mu gitondo ukipima ukamenya nimba uhagenda ku imana ishaka ubuzima bwawe ni wewe wenyine uri kuri vora y'ubuzima bwawe ni wewe wenyine muzamu w'umutima wawe abanyamafaranga n'abakomeye mu butegetsi bagira ama escort ariko imana yadufashe twebwe itugira vora y'imitima yacu umutima wawe n'ubuzima bwawe wo bushira mu kaga ubuzima bwawe wo bukura mu kaga wewe wenyine ni wewe uri kuri vora kugenda kuko imana ishaka muri ubu gihe haleluya amen ugenda nkuko imana ishaka pano kushaka wewe uko imana ishaka haleluya amen tagatatu tunezeze imana iyo dukora umurimo wayo neza aho iyo habaye igikorwa cyo gutanga makaro tugatanga habi gihe cyo gutanga icyacumi tugatanga Habi gesho kurara mu masengesho gukora umurimo w'Imana neza kuko bikwiriye. Hari abantu bari mu gukorera Imana ariko ntibakore kuko bikwiriye. Tunezeze Imana iyo dukora kuko Imana ishaka tugakora kuko bikwiriye. Haleluya. Amen. Bibiliya isivuga ngo Imana ubwayo ngo ibwira no ngo mu maso y'abafite umubiri muri iki gihe mu gihe cyano ngo ni wowe wenyine mbonye Uwayo ukora ibyo nshaka wewe Noa aho ngo ni wowe wenyine mbonye ukora ibyo nshaka ngo none ngo nyagambiriye kurimbura isinyirimbuje amazi ugende wubaka inkuge mu giti cya gofero yego ngo ni mumara muzahungiremo ububaha imana cyo giti cya gofero gisobanura Kristo umwana w'Imana amen haleluya amen n'uyu munsi dufite iyo nkuge ni Yesu Kristo tayindi nkuge bazongera kubaka nkuge nimwe gusa ni Yesu Kristo mwana w'Imana. Noa ngo yumvira Imana. Kandi Bibiliya izivuga ngo mu gihe cyano ngo Noa yari atarabona imvura n'umunsi n'umwigwa. Ngo ariko kubera kwizera Imana nubwo yarashaje ngo yizera kuko Imana ngo ibizivuze izabikora. Ngo atangira kubaka inkuge. Noa ngo amare kubaka inkuge ngo haba umunezero w'abantu ngo barasinda ngo bakora ibyo bashaka ubwabo. Ngo Imana ibanza kugwisha inkuge imaze kuzura abantu bamaze kujamo. Ngo hagwa utuvura dukeya ngo abantu batangira kubwirana ngo kandi byono wavuga zobara ukuri abandi baravuga ngo nimureke twinezeze muri iyi minsi turimo hariho turabzo abantu bahugiyemo batuma badakora ubushake bw'Imana aho haleluya haleluya hariho turabzo abantu bahugiyeho tubatubuza gukora ubushake bw'Imana ariko ngo gihe cyano ngo baravuga ngo nimureke twinezeze mu mwanya mutoya bibiliya izivuga ngo imvura iragwa amarembo y'ijuru arafungurwa n'amarembo y'ikuzimu abantu barapfa barashira bamwe bariruka ku misozi abandi ibiti ariko ngo ntibyashobose ariko abantu bari bizeye Imana ngo binjira mu nkuge barakira haleluya amen binjira mu nkuge barakira bakizubuka ingo bwabo hari jambo rikomeye rike warana yanditse aravuga ngo iyo wataje kuba umusaza no wamugiheke wakoze ibishimwa n'Imana ngo byoroheye Imana kongera kurema kuko Imana imaze kurimbura isi ntabundi yasubiye kuremya abantu ngo yongerireme igitaka ibumbe igitaka ngo Noa ngo twebwe turi cyororo cavuye kuri Noa kubera kumvira Imana waruzi ko hariho umugambi w'Imana ku buzima bwawe bituma ukiranduka kugira ngo uzobe icyororo cy'umugambi w'Imana ku buzima bw'ikindi gihe kizaza ngo byoroheye Noa kubera kumvira Imana akora ibyo Imana ishaka ngo byoroheye Imana kutongera kurema ngo abumbe igitaka muri Edeni hashimwe data Imana ibashisha abakora imirimo neza y'Imana haleluya haleluya Imana yaduhaye ubwenge bwo guhitamo nibwo turusha inyamaswa nto ni nini
kandi imana izotubaza ubwenge yaduhaye uko twabukoresheje uko twakoze umurimo wayo neza abantu benshi bazi gukora ibyabo neza ibyabo basa babyitaho bakabitegura bakabipodowa bakabipanga ariko umurimo w'imana abantu bose benshi ko barakora umurimo w'imana bibiri zivuga ngo havumwe ukora umurimo w'imana agono aho gukora umurimo w'imana neza gukora umurimo w'imana neza ni giheke ni igihe wowe ukiriho kandi ukawukorana umwete n'urukundo kuko mu mirimo yose imirimo yose tuzoyisanga mu ijuru twakoze ariko imirimo twakoranye urukundo n'umwete iyo niyo tuzagororerwa imana ikeneye ko nimba tuyinezeza imana ngo ikeneye ko tuyikorera neza atukuze bwana wa majeshi nimba uri umukorari ikorari ni ukurepeta saa kenda wowe ukaza saa kumi n'imwe kurakora umurimo ariko nabi nimba amateraniro ari saa kenda ni saa kenda nuza saa kumi n'imwe kurakora ariko kurakora nabi haleluya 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 byatumye imana itongera kurema kubera Eliya bibiliya ivuga umugabo witwa Enoki mu gitabo cy'itangiriro Enoki ngo akora neza mu gihe cye umunsi umwe ngo imana iramusura imana ngo imusuye aho ngo iganira nawe usarire ngo Enoki ngo yageze akiranuka no kurya yageze arya muri butaratibu aho yitonze yitonze kubera umukozi w'imana kubera ubunyangamugayo bw'imana aho hari umuhungu twasangiye i Rwamagana mu myaka yashize aho yari afite akavuyo mu kurya yamadaha isosi yose n'imboga zose twama dusigara twicaye kandi yari afashwe cyane ariko yamadaha ibintu byose arabe aho arabijana kubera akajagari ko kurya iyo umuntu atazi gukora ibintu neza habe no kurya azaryana akajagari aho akajagari imana izo dusuzuma n'igihe duhaye turya igihe turyamye igihe turi za mombasa imana izi imana urakamera imana ikadutata imana izi gutata uri mu cyumba wenyine imana izi reba uko uhaye umera ufite ubukene ikareba n'uko ufite ifaranga imana irabizi bibiliya ivuga ngo umugore watanze isenke imwe igiceri kimwe ngo arica afite ngo Yesu yama yakubita urushyi ku kanwa aravuga ngo nimuhagarare ngo mbonye umuntu ukoze igitangaza gutanga ninde ngo azane umugore warutanze igiceri kimwe abafarisayo ngo bari bazi gutanga ifaranga bahe bazerekana ibinoti byinshi n'ibinoti binini bagira amafungo ngo bagahagara mu mayira abiri ngo bakikunda kwitwa barabi ba bishopu na ba apotere ariko apana aba ngaba turi kumwe hano abandi bamazina gusa bakunda icyubahiro ngo bagahagara mu mayirabi ngo bakambara ibikanzu birebire ngo bakunda kuramuswa ngo abantu bose bapfukamire aho ariko ngo bataremera Kristo umwana w'Imana Yesu arabitegereza arababwira ngo muzobona ishano ngo kubera ko mumeze nk'ibituro bisiziwe ngo bahagaze bakora amafungo ntibahishe ngo twebwe tuzi gufunga ngo tuzatutanga n'icya cumi Yesu arababwira ngo mwebwe muri abafarisayo mumeze nk'ibituro bisizingwa abantu bose baza bakora imirimo kugira ngo bereke abantu nta ngororano zihari uzi ukora imana uyikorere wihishe uri wenyine iriye haleluya amen hari abantu barimo kuja mu bucuruzi bagera za Mombasa akamagira ngo yagiye kure naye aho ijambo ry'imana amashyi abantu benshi bari mu gukorera imana uko bashaka bagatekereza ko imana itazibabona imana izi kubona uri wenyine wakinze uri mu cyumba imana izi gutata imana izi gutata uri mu mbasa imana izi gutata uri mu bukene ikareba uko ukiranuka imana ntizireba bino biri hano imana izireba ibyihishe aho guhisha imana uzoza uzana ibigaragare gutya tukayihisha abakristo benshi bafite ubukristo bwo kumasika abantu hano hanze no kwiyorobeka ariko mu mitima buzuye amagufwa y'abapfuye iriya bazabiriranwa na satani bakarana nayo haba niyinga bakipodowa bakicara bakaciceka imana izi
izidutata ikamenya uko tumeze muri karti kuwa mbere kuwa kabi uyu munsi nukuramye imana no kuyihimbaza nta muntu woza n'ubukristo hano imana izimanye ubukristo iri ya kuwa mbere no kuwa kabi twagiye mutuziriya turi twenyine unuri imanganya imana kira kubona ico gihe abantu benshi baza batsimbwa igitego kabinjirana batabizi aho duheze imana icubahiro haleluya haleluya amen enoke ngo akorera imana neza mu giheke ngo arakiranuka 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 ku isahani arakiranuka mu kuvuga mu biganiro bakoranye ngo aramubwira ngo mperekeza ngo amuherekeza nk'umuntu ugiye kumugeza ngo amwitegereze inyuma yerekeye ngo imana iravuga ngo bene uyu mugabo bene uyu mugabo ukorera imana kuri uru rwego ngo sinyo musiga mwisi ngo amwimura adapfuye bamakomeza baragenda inoki tuzomubona ba mama inoki tuzobona inoki kandi hari abagabo barimo kwita nabo ngo ni ba inoki umuhana ukamusanga ngo ni inoki uri inoki gute abandi ngo ni ba mose abandi ngo ni ba yoshua uri yoshua gute uzi yoshua Hallelujah. Amen. Yoshua ngo umunsi abisiraheli babatasi 12 abo yari yatumye 10 ryose ngo rivuga incamugongo ngo abisiraheli bibagirwa imirimo imana yakoze muri Egiputa ngo bamaze kuyibagirwa ngo bavugira izinduru rimwe ngo batangira kuvuga ngo se twavira iki muri Egiputa ntava zari ziriyo ngo bamaze kuvuga imbaraga z'abanaki ngo bavuga igihugu ko ari cyiza bakibonye ariko kubera kwizera guke ngo baravuga ngo nitukigeramo ngo twari ko twireba tukabona tumeze nk'amahanzi aho ubwoko bwose ngo bucuru kiborogo burarira Yeshua na kare babagabo babiri barahaguruka soka haleluya amen ngo basubizamwe abandi baraka kweli imana ikeneye aba Yeshua nabo basubizamwe abandi baraka kandi babacitege aho hari umu mama baherutse kugira ngo asengere Kongo yamavuga ngo Kongo yarafuye ngo nimurebe undi muyegeka ngo ko muranyegeka kuri Kongo yafuye Kongo izokira mizina rya Yesu Kristo kweli Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Yoshua ngo yari umugabo ufite amaso yo kwizera ngo yamavuga ngo abanaki twababonye ngo ntibafite ikibakingira ndetse ngo nibimana twishimira ngo tuzobarya kimisima tubamare tuzobarya kimisima iteraniro ryose ryamara susa ngo amagambo yo kwizera aho uri Yoshua cha uri Yoshua nimbuza ukora neza ku rwego rwo kurikiranwa ku meza no mukanwa warakiranutse no kugenda tuzi ugendagenda amatambi muri karti dufite abantu baza bagenda amatambi muri karti akazagenda amatambi kandi atarwaye amavuri aho niba pahoro yandikiye ngo mugende kuko bikwiriye abo mwami ndio meze se muri sose kumera imbuto z'imirimo myiza haleluya amatambi muri karti aho amatambi kedowa tereba atire mjine wanganda aho kandi abantu bagenda amatambi ndibaza bagenda kumanywa baza barinda akajoro aho wamubaza ngo asuri hehe ari mu mujye ngo ndi kayore ubuhaye ugenda amatambi kurya ubuhaye ugenda amatambi mwijuru ubumeze gutya amatambi nimugende kuko bikwiriye abo mwana kweli haleluya amen mugende kuko bikwiriye abo mwana umunezeze muri zose aho mwari muto zimirimo myiza abantu benshi haleluya ko bari ari bitagara sobyo abandi bakera imitobato imbuto zitaribwa zirahaba uzogende ku giti cy'imitobato ikirepe yanese urebe kuyirya izo gukarata aho mwari imbuto zimirimo Hari ibintu bibiri bataza baforoda abantu bose. Icambere, ta muntu uzuforoda imbuto. Ta foroderi w'imbuto ibaho. Umuntu yo foroda ishingana ariko ntiyo foroda imbuto. Imbuto ziba hano ku mutwe, zasigaragara. Nimba ari umwembe n'umwembe, indimu ni indimu. Aho. Haleluya. Haleluya. Meroni ni meroni. Amashungwa na amashungwa ibituku ni ibituku. Imizabibu ni imizabibu. Nta muntu uzuforoda imbuto. Kandi kimenyetso cy'abagenda nk'uko bikwiriye. Aho. Ni imbuto. Matunda.
kandi giti kizacubahirwa imbuto zacu kiwafya kugera munsi giti cy'umutobotobo ni giti cy'umwemye ngo bakubwire ngo temya kimwe wotemikiye woteme cy'umutobotobo ariko cy'umwemye kizagitinda no gukura kubera ko gifite matunda mema mu Kristo uzugenda nkuko bikwiriye agira imbuto igituma abakristo habagararamba benshi bakarengwa kugenda nkuko bikwiriye nuko nta mbuto bagira pahora arabandikira ngo mugende nkuko bikwiriye abo mwami mu munezeze muri zose iyo umuntu abuze imbuto kuryo uba warapfuye nimba nta mbuto ugira uri igihume warapfuye bibiliya ivuga ngo Yesu n'abigishwa be bakora umurimo ngo babone igiti gifite amababa ameze neza atoshe ngo bazamuka gushaka imbuto kuri cyo ngo bahageze ngo babure imbuto Yesu ngo arakivuma ngo gihera mu mizi kirumba Yesu yaduteye mu murima kugira ngo twere imbuto ugira imbuto zingahe uza wera izihe imbuto mama nimba nta mbuto ugira akamaro ufite imana tana kamaro mari abaturage bawumwoje nubwo batazokubwira ntakamaro ufite nimba ntambutuhaye wera muri umwoje imana yadushize mu mwisi iradutera muri edeni iradutera kugira ngo twere imbuto igiti cyose kitera imbuto nzagitema ariko ngo cyere imbuto nzokibagarira kirushaho kwera izindi mbuto nyinshi turiyo kugira ngo twere imbuto haleluya amen umuntu unezeza imana azayera imbuto azayera imbuto azayera imbuto imbuto azayera ni izihe ni urukundo ni amahoro ni ibyishimo ni ukugwa neza ni ingeso nziza ni ukwirinda bibiliya ivuga ngo abameze gutyo ngo nta tegeko ribahana ariko ngo abera zijya cumi na zine ngo ndababwira hakiri kare haleluya ngo kuko batazinjira niko pahoro yanditse gukora umurimo w'imana neza ni ukwera imbuto mu bagaratiya icyanyuma ngo abantu bahagaze neza bishimirwa n'imana ngo imana izikora mu idepo yabo bikabaha ibyishimo baza bagira ibyishimo mu kwa mbere kugeza mu kwa cumi na kabiri apana ibyishimo bino bya morale hari abantu bari mu gusirimba kubera ko flight zaje cyangwa prosesi se yagiye imbere yavuye muri settlement ageze muri ambasade ibyo si ibyishimo iyo ni morale n'abapagani baza babigeraho batanasenze pi haleluya amen kugira ibyishimo by'imana n'imbaraga z'umukristo zazimuhesha kunesha intambara arimo uyu munsi zikamuhesha gusi ni esanse idufasha kuzamuka kugira ngo tugere ku masezerano yawe nubwo twaba turi mu ntambara iyo twishime duhabwa imbaraga mu buzima bwa Kristo tugira imbaraga abakristo batagira ibyishimo nta mbaraga bagira ntambara ni abanyentege nkeya nta mbaraga bagira tuza twishima tukishimira ubuzima bw'agakiza ko muri Kristo Yesu karahagije amen haleluya haleluya karahagije nta kindi kintu cyabaye bagashyiramo igisirimba bagashyiramo disikete uzi ushirimba ko ufite agakiza mu buzima bwawe kandi agakiza katari pirate agakiza nyako umutima wawe uhamya umwuka w'imana hamya imana ihamya n'abakristo bahamya haleluya ibyishimo abakristo benshi batakaje ibyishimo basigaranye gusa morale yo gushinyika kugira ngo cyangwa se kugira ngo umuntu muri kumwe umuvugo yacu hari ikintu baza bita guseka no guhinya guseka no guhinya ugaseka cyangwa ukagira gutya gusa ariko aho guseka ni ikintu kiba kivuye ku ibyishimo bivuye mu mutima nyine ugaseka nyine bikagaragara hakaba no guhinya ugasa ngo ugiye guseka ariko utasetse abakristo benshi kubera ko satani yabanyaze ibyishimo aho basigaranye gusa kandi ukameze nko guhinya kutari uguseka iyi imana ibarebye babura ibyishimo mu nzu y'imana haleluya gushima mu nzu y'imana bakaririmba ntimuri mukubona uko baririmbye kurya muri mukubona
kuguma mu katwingiyo ngo nimufatwe nyabo titwofatwa yawe satani yarabipapye zaragiye uzishimo byarashize kandi simvishimo bishingiye kuko mu mezi iri hanze umukecuru umwe ngo byaramufasha wiwacu numukecuru wiwacu apana umushinwa cyangwa umu bomo wa Sudan oyaye numukecuru wiwacu we yari yarakira ibyishimo by'Imana nguko yinjiye mu rusengero bakamarambura amaboko gatanu bakabyina umuhungu wakaba umunebwe yamamubwira ngo yurambuye amaboko ngo nzangira isoni none nzokugurira ikirato ureke aho ureke amase gwarakimwa wamare kukimuheze ngo aturuke hari yamafatwa ngo afatwe none ngo asizora kurushaho ngo yamarengeza cha kirato kiwe yamagishira wa muhungu we aramubwira ngo dore data tikije kubigihe ko cikingatira kugira ngo ndeke kushira aho abakristo batakaje byishimo bwana sifiwe sana haleluya abakristo tani yanyaze byishimo beshi bari nzowe babaye ibikara abandi kibaza bumva ijambo ry'Imana pasi wadeye kumva Imana ni byishimo kandi byishimo bitashingiye kuri biriya iyo umuntu afite byishimo by'Imana tuza wibuka iyo wishimye tuza wibuka kuri umukene tuza wibuka ko hari icubuze kuko byishimo by'Imana nibyo byishimo na kine nibyishimo bizabimara ibintu byose bikibagirana narika osa kimuza mubona abasinzi iyo basinze aho kaza kabara kantu kwapfuye n'inzoga katakirya kashize ariko byishimo by'inzoga kama akaza yamavuga ngo yokubita abantu bose natwe iyo twanezera ibyishimo by'Imana uhagaze hano mu gatuti cyangwa wicaye mu ntebe cyangwa wicaye inyuma cyangwa uri mu nzu wawe cyangwa uri mu rudushi aho ibyishimo by'Imana byagusaze uzawumva Imana tuzumva Imana niba utakigira ibyishimo abakristo batakigira ibyishimo muzoze mutanga amahitaje babasengere mwataye ikarita y'ijuru mwataye password yo kumva Imana tiwe kumva Imana utishimye abantu benshi basigariye kwishima ubwo ibintu biha bigenda neza sibyo byishimo nico gituma Yobu umuntu satani yateye urugo rwiwe ngo yararushambuye ucanga ariko ngo Imana yari yamutanga ngo arishima ngo yibuka kurira Imana no kuyihimbaza yamavuga ngo Bwana ameto tena ameto ngo cina na baba ribari abantu benshi byishimo barajojobeye ngo twarapfushije cyane ni wowe wanyine wapfushije ngo inka zaranyaswe none se turware tugire gute zaragiye gakere nimwishimira Imana Pahoro yandikiye abafilipi aravuga ngo muzamwishima iminsi yose nongeye kubivuga ngo mwishime ineza yanyumirwe n'abantu bose iyo umuntu atakigira ibyishimo nico gihe azayumva amajwi ya satani akazayongozwa n'amapepo n'abadayimoni azaryama nijoro ariko iyo dufite ibyishimo ibyishimo byigeze kumfata saa kenda z'ijoro saa kenda ndanezerwa ndasenga mfatwa n'ibitwenge ndaseka amasaha atatu arashira ndaseka nduhendarira amasoza arajoka kubyishimo ni byiza kwishimira mu bibazo ngo ni rwo rugero Imana izibareberaho bikamenya ko ugeze muri revo y'ubukristu bukomeye haleluya ibyishimo bitajana n'ihaha ibyishimo bidashingiye ku mifatika ibyishimo by'Imana furaha ya wokovu izifibura mu mutima umuntu agatambira Imana abantu benshi bari mu musara bakongwa no kwizera mu buzima bwawe aho ibyishimo bizabituremera ibyo bitahari shine no ibyishimo by'Imana temere mukubara maso tera tamulene turarangije ugira ibyishimo mama wavuga ngo Imana zikunezere gutazo wishima abantu barakanyaraje mu maso abantu bakanywa meza bakabura ibyishimo aho pasa kana pentecost barahabuye abapasiteri bakabusa gufana kuzuka
bakazana ameza aho bagashiramo disquete aho bi korasa baririmbye imana yaduhagurukije abaririmbye mu bihe kibi bazi kuririmba neza no kurama bakaramye zitoze bakame bahunyiza morale yarashe abasirikare abasirikare aho morale yonyine baza bavuga ngo niyo umuntu yafuye kubera morale ya gisirikare baza basima itumbi bakadivasinga imbere ariko iyo bakatizishima uzamuhura n'ikirimi ngo ukinyegere kirafunga ugahagarara ngo ejo bundi baramvuze ngo akazamenshira mekanisa ngo bari mu kumvuga aho none ngo jewe sinze mu kumva merewe neza ngo ndasirikane sandari hararutse ngo ngiye kuja muri indi aho ufite ingorane cyane naryo bazokuvuga sino rato munezerego imana kawunga yashize umuceri washize amenderevare yabuze ibintu akavuye kaba tuzo twishima imana ikaturemera amashimo ibyishimo nizo bintu biza bireme ibintu bikatwimura bikadukura mu bucakara bw'abaturage bikatwegereza imana ntiwakumva imana utaza wishima wararwaye habe n'izi za pressure zabaye nyinshi zatangiriye mu kutagira ibyishimo woreka kurwara pressure gute uzurara usiniriye imvura yaguga sinira izuba ryavuga sinira ngo njewe ngo twarahunze ni wowe mfuzi wenyine Daniel na Meshake na Sadrak bishimiye na mufitandura ry'umuriro ngo baratarama nito baragasima noloke ibyishimo byagiye kandi nta sindano bazogutera ibyishimo ngo uyibone kandi kwishima ngo bizabyongera mu buzima busanzwe ngo bizabyongera iminsi yo kubaho kwishima kuzagutuma uca hari umuntu uzugira ikizuru cigice ariko yagira ibyishimo abantu bose bakamukunda siko imana izidukunda iyo tutajunja abaye mu ikanisa ikabona duha dutahura imirimo apana kujunja amabara abantu barashunjamye bamwe bameze nk'amavunzi kubera kutagira ibyishimo ntaza yisha twabanaga n'umuntu mutagaza wishaganya akanavuga ngo ntihagire umuntu nkoraho ngo arambure mu ikanisa yewe ni ukuramya no guhimbaza ibyishimo iyo byagushiranye kandi bene uwo muntu nuzoza umuntu ntimukaza mushana ngo mugerane no mu mujyi kutishima kuza kwandukira no kwishima biza byandukira muzi ibitangaza imana yadukoreye muri izi ntambara muzi ibitangaza imana yari mu kudukorera muzi uburyo tubayeho twebwe abanyagihugu njye sinyo hari uri inshuro bambajije ngo se perezida wanyu wa kongo azabahemba ngo se UN n'izi bahemba nkuko tuzatubona muhahira rimwe ifu ya kawunga n'umuti bibaho hano ku baturage bafite ID y'igihugu
tibibaho aho stock zigira bake bazi ngo abakongo bose baba muri iki gihugu ngo dufutwishurirwa n'abapresident runaka kubera imana papa tabandi bazabambara costume kuwa mbere kugeza kuwa gatandatu n'impunzi zaha tibibaho mu mategeko imana muzamugira ngo imana izomanuke izimanuke n'amababa yayo imana imanuke ibama muzamushaka urasa neza ariko kwishi satani yarabiba papa aho ndabigarusha mwizina yes kalora abaririmbyi bishimye aho abapastor bishimye abayumba bishimye abamama n'ubwo bushaka muzamugira ngo uhaguruke turebe nimushire ngo disikate turebe abamama kugenda neza yaravuze Yeremiya ngo Nehemiya aravuga ngo umurimo wacu dukora turukora habona hagaragara imirimo yose yo mu mwijima ni ya Satani ariko imirimo yacu umurimo w'Imana ukorwa ku manywa uko tugenda uko twera imbuto ubuzima bwa buri munsi twishime iminsi yose n'intwari zihungabanye ubwami bwa Satani ibibazo wagize byose bikibagirana bigatuma biba hejuru Imana idufashe kandi tuganze Zonge. Je vais
konda zango gushinga uko nko mu gikongo igikongo ni kibanwa nk'ububandi cyane aho n'uburyanya abakongo avayikwaza gahini hano akongo duteye hafi ya 90 ko kuza kugeza kwijana ariko nka nk'utwo dupuru saduke nitwo twabazima uvuze ukuntu kwishimira uwiteka arizo mbaraga ntangarira ukuntu njewe mbayeho hano guhera 2017 kugeza none singira sponsor mfite abana batandatu bariga uwa nyuma yatangiye uyu mwaka nyine nico gihe cyari kigeze cyo gutangira abana batandatu biga nanje n'umugore tukarya tukambara tukishura inzu tukishura gaze n'amahuzu n'ibiratoga no kuguma gukoreraga Yesu probona nshakara epaste bibiliya ivuga ngo imana ihuruka juye amambo niyo njewe niyo nzandya niwo mukobwa wanje niwe mushiki wanje niwe data bukwe niwe mabukwe aro muze iriya goko ba Yesu uvuze gute ya dukeneye kujya mukeneye kujya sawa bakanyaranje aro muze aro kuri statika yo kwa Yesu mumeze gute keneye kwishura inzu sawa ndayikwishurira nuko mbayeho uko mbabwiye niyo vesi y'abakristo aho kubera gusa kwishimira uwiteka twabona turo dufraze twanye ngayashaho pokereza aho bukeye naje kumenya neza bamwe batunzwe n'isakoshi aho abandi batunzwe n'indirimbo abandi batunzwe n'abana babo abandi batunzwe n'akana ni ku Imana yabigabuye yashatse ko bamwe baheka isakoshi abandi umukasi ariko njewe akakanwa Yesu yampokeje niko mwakire Yesu dukomere ijambo ry'Imana mimele abaniki Sim.
ataraza Thank you.